ndacyatekereza usore kuvuga kuri mama wawe ariko buriya sindi kwibaza ukuntu mama washobora gutinyuka kuvuga unyaya akigendera to muri ya byatsi noneho niba harimo n'amasusa imyenda yisemuramo nayo mfite ubwoba ko inzoka ziri bundye ababyeyi nta n'impuhwe bagira ikintu gihari rero ni kimwe ubu ibintu byose byahindutse sibyo Latifa ikibazo mufite kitakemurwa n'amafaranga ni ikihe mumbwira amafaranga mukeneye urumva nyabahe ariko wena ntimugikure yahangaha ariko basi mu mpaye amahoro ayo mahoro ushaka nayo hari ayo ubuzeho mbore ganga aha turi nta mutekano uhari hari inkoho ziriko zirarira hari ngo nta mutekano uhari ko wicaye ngaho amahenegeri washize hejuru iyo hataba hari umutekano wari kuguma ngaho wewe uri kuranya imitobe kuratifa ko wahindutse kera ko nakubwira gukumva nticyaguhinduye koko nje nakubwiye yuko igiti nicyo kwingira umuntu kabiri kiba kishaka kurimena aha karabaye waramaze kunyigisha aho wantaye je nije ndahazi jyaho navuye nije ndahazi uribande ko tutabamenye worinde wagakoshwa wombaza nkande usije gutukana hano none mbaza nkande ndamuzi jewe wowe nshaka kwiki wajye ugikinya gupfura koko jewe ndi umugore wa Rwenda mwebwe muri bande ariko mana rugira byose nkuri uyo muntu angana na papa wawe kandi ukabyemanga kabisa goje n'umugore wa Gwema he nije mugore wiwe kandi urabona ko dusa n'imishatsi irasa raba imishatsi yanje n'ubwanwa bwiwe nkugende umugore wa Gwema urabona umuhungu wanje niwe twabyaranye n'uwo hajya mutagira isoni wagakosha ugeza wiza gutukana nani wanje urumva geza aho ngaho iwawe canke iwacu Chéri, ndi kumva neza cyangwa numvishe nabi uyu ni umugore wawe none mama Scott akaba iki subiza mbwira none se ntabwo gishoboye kuvuga wabaye kiragize uyu ni umugore wawe ariko barabimbwiye koko iyo mbimenya ari ijambo barakumbwiye kenda hiyo wagakoshwa we kakinuka amaberebere wakajinga uracanuka amaberebere yenda kunyoka kure wa mujeno sangira wa mushenzi kakinuka amaberebere we n'umugabo wawe washize gutongonera iwawe ntungoreko ndakwihanije ntungoreko wa mujinga wa mugabo nahora ngira ngo umushinga nayo kuba umushinga byaha wa mujinga we sha utanze umurundi amurunda kwamabuye nzokwereka k'inyuma mujinga we tukwiye gutekereza cyane nange ngiye ndi kwibaza
Je kuzana imyenda byo ndakuturajyara ariko turajyana ntabwo natuma ujyayo wenyine kubera iki bebe ntabwo natumira ujya kureba mama wawe wenyine ubu se ugeze yakongera akazana ibintu by'amahane ye ko nabonye nawe atoroshye Non, non, tu veux que tu couches au bon assez de la vie avec le coup, mon nom. C'est que tu t'as bon. Oh, y'a bon, dis-je, a dit chose. J'ai d'un coup, il est chez toi, tu dis que tu es. Quoi, tu es ubundi gutekereza nuko ngiye gutera injuga reca akareka tukagumana icyumweru cyose yari buri nkabimumenyesha tukagumana icyumweru naye nahuye n'umujama wanjye hari umujama wa agomba kubyemera nakubitewe n'umujama wanjye agiye kujya state afite icyumweru na kandi yanyemere ko azahita atsigira inzu afite inzu iri ifite ibintu byose what akuri televiziyo biki byose bihariye. Kutumva tutadutomboye no kubona ninangiye kwirukanka nshaka inzu. Cyumweru ntagari ibintu byadanje. Bibura uvugisha ukuri. Ukuri. Yakomere se ko tuzahita ku muhanda katikati. Kubona se? Ntagari ubuntu twe tuzakomeza twishyure ariko urumva artist azadusigiyemo ibikoresho byose. Mu matari kintu cyatari. Ngivuka yimbe mu manuka igize ati. Ratokaje. Oya nagenda. Chat kwa kare twebwe mugasa. Ako uzikugira ngo uwumva ko ibintu byose byarangikaho n'Imana igicirinze. Ege Imana ikunda famiye. Ano sari famiye yabigomba kugenda neza. Ni kuri pe. Sare iyo icyo rwose ni kigwangayishije. Uritegura se cyatogenda n'ubundi simba naho amaze kwambara. Nanjye kanire mu nkweto rero tugende. Icyese ko ibintu byose biri bugende byikora iki? Nyine kibazo bintu none ndabwira mama. Cyangwa reka bitatu tugende. Ukora mwibagiwe. Sikomeza ute se mwana wanjye. Bize neza. Ntabwo se wibite umeze ute kumbona nizere ko ubunguru niri kurya mu gasinzira shaho meze neza pe ibintu byose se ko bimenyerwa umunyarwanda niwe wavuze ngo akabi kamenyerwa nk'akeza rero ibyo byose ngomba kumenyera ntiyakiriye nta ubuzima bwanjye nabubura ubu rero meze neza rwose ndaryama nkasinzira ndarya neza n'amahoro okay aho ni so nanjye hano ndaho buhoro buhoro kumenyera bwo naramenyereye cyane ndetse cyane biragaragara yabwo nyine biba bisigaye nuko umuntu wagitekereza ku bintu by'urubanza n'ibiki byo kubigira bituma umuntu abatatekereza ibintu byinshi none se hari icyo nshaka kukubaza kandi umbwize ukuri izindi nshoro zose wagendaga umbeshya undindagiza mbabare umbwize ukuri siko nta kintu waba warakoze kuri ba barundi ndibuka ubushize ubwo nzaha waravuze ngo uzakora ikintu gikomeye noneho narasohotse mbona ntabwo bakiri ku gipangu mbwira nta kintu waba warakoze kitakiza baragiye se busize isabu ibyo ngibyo si byiza se niho barahavuye ntingize ngo hari ikindi kintu cyabaye ariko niho baragiye ni byiza ubwo ntabwo wirindagije nta kintu kibi wakoze wowe wakoze nti buse navuye muri gereza ndaza muri kintu nsubira muri gereza n'ubwo byashoboka yewe baragiye rero ahubwo ni amahirwe niba baranagiye ni byiza kurutaho ubu ngubu ndibaza utuje ndatuje rwose ni amahoro ubwo rero ubona agarutse ubu n'ubutaha ntuzongere gutuma bakora ikosa
nahubwo se mbwire nanubu ntagakuru ka papa wahora niki ko papa wawe ari hariya muri karitsiye wa muntu uzi ko yafungwa akabari hariya muri karitsiye yirwa yerera wagira ngo afite uruzerero atanataha niwe uzi ko yafungwa akagenda kirwa zera ataranagera no mu rugo nubu ntarinjira hariya reka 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 kabura papa wundi bafite ikihe kibazo sha uramugabo ashobora kuba yararozwe kuko ntabwo ari papa Scottins tekereza kuba atagera mu rugo kandi yitwa ngo ni urugo azi ukuntu nasigaye azi ukuntu irungu ryose nari mfite mwese narababuze agatinyuka agataha ntaze mu rugo uramugabo afite umutima umeze gute Scott harimo ikibazo kandi gikomeye mama nubwo wibigira ibintu bisa naho ari blague cyangwa iki ariko harimo ikibazo gikomeye yakirimo gikomeye kubona papa ubwe yifata akava muri gereza akagenda akamaze igihe ataragaruka cyane rwose nanjye muheruka cyagiye aheruka nakubwiraga yaje hano kundeba ntabwo muheruka ubundi nticyagiye muheruka kabisa nibyo rero nuko bimeze gusa nyine umuntu ariyakira ubuzima bugakomeza nta bindi ha bibi uretse gukomanga mfite ubwoba oya ariko nta bintu by'ubwoba tujyanye mvuze gutyo ubwoba nuko nashaka gusera na mire wari kubona ntabwo wabura kugira ubwoba reka bebe ndabizi reka rigiye kugira ubwoba rimwe na rimwe abari ukuba komanga tu Ana meze nkaho nta muntu hari. Skorwa n'inkozo se ndamubanze nta muntu urimo kaza. Shana. Kanje kureba inyuma mu gikari. Haya. Kandi nari nakubwiye ngo umuhamagare umubwire ko ushaka kuza gufata ibintu byawe. Nsu yagihera ariko harano twashyiraga agafunguzo wenda byibutse. Kandi ndabe Karimo. Karimo da. Ere gundi narugo rutegira hano batsimba urufunguzo nago yo. Ntabwo byari gukunda ko bigira. Yes. Bise kandi ndi mamaga. Ako bundi bebe igihe kankubwire. Ntabwo nari kuva hano nsize imyenda yanjye kubera ko mama. Ngiye nshaka no kumwibagirwa nkamukura mu buzima bwanjye. Kuko uburyo yitwara hafi kabisa. Ndiri kuguhamagaza. mukupe kwanza azengereke dupanze ikigo nyine niyo mbona ashaka kumwitabirega nuko wemba mbona udafite ikintu ibintu byose bishyamye inama impamvu nari gushaka kumwitaba nuko nta kintu ufite cyo kuvuga bebe nizeye ko utari kumbeshya njyewe ntabwo ndi kukubeshya ikindi kukubwira cyo kwinshura ugiye kubona ko butandukanye n'abandi bakobwa n'abakobwa rusange nukuri era kubwiye kuba umwana wanjye buri kimwe nako wacu nsabwa buri kimwe ariko kugira ngo tubishobore nuko haza kuza kumpa ikintu cyo kwizerana
kuko niba kinakubwiye kinambaye tujye gutangira nako yoroshye y'ubuzima iki birasaba rero ko haza kuba kumvikana kwizera na tukareka ibyo tuziga mu thank you babe I'm proud of you, babe. I just see you. Is it your name? Given the fact that I'm going to get a little bit of a ndavuga reka nze nicare muri ndiga rwose nubwo bakuvuga ibiki nubwo byagenda gute kandi birankumwenda uba wamba ugiye ariko ngo tekereza iki kintu cyakera meruka bose umwana wanjye kingurira ari kizima najyaga nyijyana ku rusengero abagore bose bakareba none ubu ngubu cyarashaje ndacyambara nkigira mu isoko kose cyarashaje pe niki se ngaho umbwira icyo washakaga ko nukaje untera amatsiko nawe Ufite amakuru. Amakuru yahesti amakuru. Gahungi. Cyane rwose ngufite amakuru. Ahubwo zo urumva nkawe nawe nkuzanira. Sha, reka rero nkubwire. Amakuru nakumva nishimiye nkaryama gasinzira nayo umwana wanjye. Kuko niwe mugabo wanjye, niwe umwana wanjye, niwe mugore uraha mu rugo niwe mbese niwe byose kuri njyewe. Imana irabanza ariko agakurikiraho. Oya. Siwe narinje nje kuvuga. None se ninde ahubwo hari ikintu natekereje noneho nyuma yo kubitekereza mbona hari n'ubuhamya bugiye buhari ko byagiye bifasha abandi gute se ni ibiki buriya ejo bundi ko mpera kumbwira kuri uriya mwana wawe harya yitwaga kitwa guwera bura nta kuntu twajya gutanga amatangazo muri za kuruwa ruje tugatanga n'ibimenyetso tukaraba ko badufasha kumushaka uracyari kuri ya mbyino ya kera kandi bahinduye imbyino none se ubu ngubu najye gutanga amatangazo mvuga ngo uwera do ise yamujyanye afite amezi abiri n'igice warabimbwiye none se ikintu cye fite nge nibukiraho ni ifishi yo kumukingiriza yitwaga ndese basi yitwaga uwera uwera se ryonyine ngiwe ni uwera gusa kuko akazina kanjye najyaga mubyinirira najyaga mwitangira mwuka Nyiramwuka urumva kavutse yavutse agejeje igihe pe ari n'umwana munini ushimishe yavutse afite ibiro 3500 ariko avuka nta mwuka afite mbese akuka gake none nkaje mvuga niyo ka nyiramwuka kanjye nimukaje mundurisha kana ibintu nk'ibyo ngibi ku buryo najyaga nko gukaraba nagaruka ngasanga kahogoye kariko ay karira gutya nta mwuka gafite nkajya mwitanyira mwuka guturuka icyo gihe ariko ngiye nk'abiruhande si karire nikagire gute noneho umwana mbona atangiye none no kujya rira bikumvikana ahisubuka ku banyarwanda ubu ni iki kintu yatanga se kuvuga ngo wera ngo nyiramwuka simbizi ngo igipande oya ngiye kereka menye nk'umugore ise yari byaba yarashatse ahubagira gutyo wenda nawe naramushatse ndamuri use muri Kigali uwambwira ngo ugiye gushaka umuntu gute ubu wambwira ngo hari umwana ngo witwa nguwera hari ba uwera benshi wari kuzajya kumushakira he nari kugenda nkavuga ngo ndashaka ngo karekezi ngo umugabo wanjye ngo bari kunseka niki giturage cyacu ariko nubwo ndi kubikubwira ukabyihunza nyamara bagufasha kuko harya ngo na association bya kuwa ruje ngo byaki ubwo ndumva ni reka ngiye iyi ni imvura iraguye ubwo reka tugire twambe umva nukuri kandi ndakugira inama ushobora kugenda ntwamenye uburyo byacamo okay wenda ikintu wenda nakora reka nkwereke ikintu nakora nta nakantu nakamwe kwa kunda abana bivukira akaba afite nk'akantu ngiye wenda mbonye umwana wanjye ikintu yari afite ni ikintu yari afite rena aho cy'umukara rwose wagira ngo ni nk'ikintu bamushushanyijeho najyaga disi nkireba nkavuga se uyu mwana wanjye nibyo ku buryo cyanakura ukabona hari n'imisatsi ukagira ngo ni nko mu mutwe hano hagiye nka ubusitse se ikimenyetso akantu rwose gatoya utagenda wambura abakobwa bose muri iyo Kigali ariko nkomeje kubikubwira njye nzaza ubwanjye nanakwirebere tugende kuri icyo cyicaro cyabo ese warese tukajya mu nzu ko numva imvura iguye ari nyinshira
ngaho ariko tubyumvikaneho ngewe nakubwiye yuko ngewe mbyemeye cyangwa aho ngaho iwawe ntayihari kanicare hano tukomeze twicare hanze Je suis mise en neza. Vitesse. Où ça? Est-ce qu'on est à cause? Ah, pis. Où t'es offre? Ok. On fait qu'on a besoin de quoi, Bibjadien Zavit? Rari? Non, Rari, on a besoin de quoi? N'y a pas. N'y a rien. Nakibazo yagira. Bibaze bongiye bakamutwara pe. Dore ko ahora n'ibibazo na uriya mwana n'ibibazo pe. Ariko twese ntugatekereze ibintu bibiguza. Kuki se utumva ari kari bize afite ibintu ahugiyemo ari buze kuvugisha. Ntabwo ko byaba ari bize kurya atamfata intro zirenze zingaye maje kumuhamagara. Ntabwo yaba ari bize. Okay, ongera umpamagare twumve. Ngo nafatita abanye ndamuhamagara ndi. Non, ongera uhamagare buse iri muri sansese uba urambaza icyo ashyana urashaka iki ku mugabo wanjye Bichi. What? Kelly. Yo. Bahungu wewe bakoze geste. Chabab kugeza ubu ngo na makuru mfite nago bari babinangariza kuko bingeraho to. Yo hari ikintu bakoze bingeraho. So nabo nari namenye makuru ubuntu bimeze. Ariko kugeza ubu ngo nakirakora. Nalise ko mvuye guhura na mama akambwira ko bagiye cya gihungu na mawacu bavuye mu rugo ngo batagihari nese njye ntekereza ko ushobora kuba bari abatibyo babikoze bikava mu nzira ariyo mpamvu bavuye hari mari hari ikintu bakoze byangeraho tu cyane ko binashoboka ko aribo bari babiri inyuma ariko buriya nimba ari nabo babikoze biraza kongeraho tu ndaza kubimenya ariko kugeza ubu ngubu amakuru yari yangeraho ariko ndi kumva nta n'impamvu yo kurashinga nta mpamvu yo kwihuta tu kuko n'ubundi biriya bigomba gukorwa kandi neza nanjye impamvu ni uko mama banyekakeka ndambaza niba ari njye babikoze n'ibiki nkubwiye ati se ubundi nabikora nasohoka muri gereza gute nkakora ibintu nkagaruka
umva banyekakeka bitari n'inange nijijisha ndambira ko nabizi mubwira ko ntazi ko bimeze ariko gine natekereje ko ariho babikoze bera batipe bawe mani babikoze nago nabiyoberwa tu cyane ko ngo urumva bashize n'igihe gitoya naga makuru yarengeraho reka tutegereze turebe tu ari naba makuru yangeraho undi kibaza niba atari bo babikoze buba bajyanye n'iki Ah, turaza kumenyekira inyuma y'ibyo bintu tu. Makanya gatoya kuko nange urabizi nubwo mba ndiyana ari kamakuru mba nyakurikirana tu. Ariko nogerageza ubimenye vuba vuba kugira ngo tumenye niba tutari ko binameze turebe icyo dukora. Tubifatirane hakiri kare. Ko ntago baninza mu nzira bro. Wowe nyizera. Kuko niba umuntu yari ari hariya ari guteza akavuyo n'iki akagira akifata wakitora akagenda. Ko byagenda kose ari ikintu kiri inyuma nubwo utabizi ariko reka twizere ko ariwe babikoze ko nta yindi gahunda n'ubundi yari ihari bro shyira umutima hamwe mwana aho ubu ngubu ugeze urumva ko ibintu byose utangiye kubikora kuri pressure bigutesha umutwe uri stressed ntabwo byakunda wowe shyira umutima hamwe wumve ko bishoboka tu Mama Nasia kusibite byawe urankurikira nkurikira iki wowe ufashwe n'iki kuko mvi nyuma ariko se wagiye basu cyageza kunyuma ndagusabye mvi nyuma aho musigarana ntiwababonye se ariko mama Nasi kankubaze biriya ikintu kidasanzwe wabonye mu niki ahubwo se gisanzwe nabonye mu niki basa ibanze ukanyumva urasohotse usize umwana w'uruhinja mu nzu none se mundamuhibere umva papa Nasi ibyo umwana ntago bindeba yeah? akuvune sibyo wumva gahinda nange nari ngiye kugira ko kumurera njyenyine ariko baranabimbwiye ubu ngubu unyeretse bimwe uyu munsi nejo uzanyereka ibindi nejo uzanyereka ibindi ndiko n'ubuzima bwanjye buri mu kaga nta mutekano mfite ariko si mama Nasi barakubwiye ese ubu barakubwiye nugenda kuri barakubwiye rero umba uzajya uva hano ugende ugere hari nawe uhavugere n'ahandi hose ujye ukurikiza ibyo wowe wiboneye n'amaso ese buriya koko mama Nasi niba biri ari iby'ubushize byahakira hanyuzeho basi wumva ari iby'umunsi cyangwa se ibindi bishyashya ubonye nkanswe biriya bya kera uti ni iby'ubushize urabyemera ari kuri amwana wawe ndabyemera birahagije rero none se mama Nasi ubu umuntu mwateretanye kera ubu ni duhura nzava ngo yabaye baba tekereza kabiri ahubwo wowe ufite kungira inama niba ari wowe mujyanama mfite ufite kungira inama y'ikintu twakora kugira ngo bira bintu bijye ku murongo none urimo uransiga oya ariko oya Buriya nari nzi ko urugamba ngiye guhangana narwo ari urwa mama Scott wenyine. None havuyeho mama Scott hikubusemo ibyana sinzi. Bira ntabwo nshaka kubyihanganira. Wowe byita ibyana uvuze nawe. Sigana n'urugamba rwawe umenye uko ururwana. Oya, oya, oya. Mm-mm. Wigenda gutyo, wigenda gutyo. Ntabwo wabi ibi ntabwo wabikora. Dufite umwana mutoya. Amezi atatu yonyine. Uramunsigira ngo bigende bite umurere nayo wumva imvune zo kurera umwana wenyine okay nawe rero uramutse ugiye gutya nawe akazamenya ko nyina yamutaye ku mezi atatu uzamusobanura ngo iki oya mbabarira dusubireyo ariko ikigaragara wowe urambeshya nkubaza ngo ufite ikihe kibazo umbeshya kumbe byari biriya ikibazo nafite n'ikiriya none utekereza ko nakwizera gute oya nyizera basi ni cyanyuma hejuru y'ibindi waba uzi kiriya ni cyanyuma basi mbabare unyumve mbabarira oya ndekura kandi umve inyuma ntiwongere kunkurikira Mama Nasi. My God. Tansio. Mama na. Akose ibibazo byose ndi kugenda mpura nabyo koko.
Banze wibuke yuko na mama suka tubona byari nago mwenda kugira yuko atabizi atazina papiyari ubona tarukuri ne ibyo ntabyo nshaka kumenya sha ntabyo nshaka kumenya kabisa kandi urya mugore ndakubwiza ukuri naho uvuga ngo uramukunda icyo umugabo atunga dakunda numufuto ndamwanka ndamwanka mama mama kugwa ngo gusara kuyihe mama ubuze mama kuba ari hano raba umuntu bari kumwe ni mama Scott ego chanzo ya mama batubwiye mama ni mama Scott gusa ibyo uvuga vraiment ndabyumva vraiment ko papa aragenda agafata abahabara bose agabaheza ibintu twa tukabura ikintu dufungura tukabura ikintu aho turara kumbe papa nawe ari kumwe n'amahabara ukwezi kose impuzu ndayambaye ukwezi kose kwa takigongwa nyumvira urya mu mama wawe avuga ati inge ndamwe n'igikanzu uyu mu mama yambare uko zikose nambaye gucya kweri ariko mwabaye gute mama ne mwari kumwe ege kintu ndakunda kugira byose abihereza abahabara ubona ari kintu nakime nagike yahereza mama Scott kusivyiri kuravuga vraiment ko ndavyo numva narusha mu mutwe numva numuntu no mwica kabisa kandi mutaravye neza ni hazohura umuntu nzorambika muri ntunzu nakubwiza ukuri kandi mu nzi nusu kabisa narababwiye nti usanze umufuto usinziriye awit inkovu mama mugaba rikagushagura ibyo uri kuvuga byasumwe ko ndavyumva sivyo ndiko ndavyumva nta nakimwe kiko kiracana ngo gisokere hano byose ndiko ndavyumva gusa mama ikintu kimwe banze gabanye gushagura ubanze ugabanye burakari urumva ehagiye niyo ndaya yiwe tuziko tuzomukurahe adutaye muri inonzu atubwiye ngo umutekano wo muri inonzu umeze neza none amaze kwigira hariya burundu je bona nzogira gute kweri je muzondambika ngaha anukuri mama gusa ndavyumva vraiment rad abwi ibintu byose uri kurambwira byose ubu byose ndiko ndavyumva na kimwe byose ndiko ndabona ukuntu bipanze papa arafata abahabara akagenda akabaha amafaranga bakaronga icyo bashaka twereta na kimwe turiko turaronga yambara neza bamara yabiwe bambara neza ubaravye mu mutwe imishati yabimeze neza nakijya kikecuru ciwe mama tekanye urumva ikintu cyose uri kurambwira cyose niko ndabyose ndiko ndabyumva kandi byose niko ndabibona ibintu byose bimeze nabye nibyo nshaka mwana icyo ndakikunda cyane umaze kwitahura kabisa gutyo ikintu cyose kizoza imbere yacu ntikizoca mu maso guca atana kimwe turiko turabona ngo hane je nyene mfise umuhungu nkawe amafaranga papa wawe akaguma sesagura nukuri kabisa tugowe twamaze kugorebwa i Burundi mu Burundi twarahahunze twaje mu Rwanda mu Rwanda ni rwaserera bidahera mama guma hamwe ikintu cyose nzi kuguma iruhande ubu ikintu cyose kizotubako zuba turi ku zome yakya tugarutse byacu none ushaka ko tugenda tugume nga sha arahansanga mama ramze byose bigiye kugaruka babaje byo ntekereje ntabari byo nibikize ko bintu ngo bari kumwe na oxygen urabona ngo ari witaba telefone ya Kobe akucitse nawe nuga kabye wabirebye neza telefone uhamagaye ni ya Kobe cyangwa uhamagaye ya Tres utabi I mean ya oxygen kuva ryari I love wanjye kuva ryari oxygen urabona njye mu papa kuko ibindi ndumva birandenze ndumva
Oya, nago yabikora, uretse nkubwire. Nago ibyo niko bya bikora. Namwihanije inshuro nyinshi ko agomba kurekura mukobwa ibyara nabizara nabyubahiriza nabikora. Yamusohoya n'inshuro nyinshi. None ku cyo oxygen yitabye telefone ya Kobe. Ubwo bari iwabo wa oxygen ubwo ngukongye urasubira. Oya nago basubirana. Ariko sizi ikintu bari bameze muri iyi minsi. Byararangiye yaramwiyamye yamuvuye. Uvuga ntabyo ziwawe rubatwikira. Tracy nkwitunze. Sirikariko. Nanga kufata umwanzuro wubutse buri munsi. Itonde ntago bizi neza nta gihamye ubifitiye. Kina nubwo ndimo kubyumva. Nago ndimo kumva kare nimero ya Kobe hamagaye. Muhamagare nanone urebe. Reco. Ndasanga ko byongeye gusubirana oxygene. Niyo baba bari kumwe niko kwiyenza kwa oxygene. Niyo baba bari kumwe ndababaganira iby'umwana. Wizamo urumujinye ngo wumve ko basubiranye. Kuki ari we witabye telefone ya Kobe? Kuki Kobe namuhamagaye inshuro zirenze 6-10? Ntamfate. Wasanga irege ko baba bashaka kukurinda kubabara Tracy. Wasanga yangaga kukwitaba ngo wumve ko bari kumwe. Wenda hari ibyo urimo kuganira by'umwana. Ariko ibyo gusubirana nabyo ntago birimo. Ntago byakunda. Ibyo bintu nabiganiriye na Kobe inshuro nyinshi arabizi. Ariko mpeze impamvu nyinshi zituma namwizera. Iyo ajya kwa oxygen akambwira ngo ngiye kubona na oxygen akambwira ngo basi iki kintu kigiye kuba nk'umukunzi we nkabimenye. Nta kibazo nari kubigiraho. Ariko guhamagara umukunzi wawe ugasanga ni inshinzi yitabye telefone. Mbonemo twiyiti. Reka. Abana mwe ntabwo nzi ukuntu urugamba rwanyu nzarurangiza pe. Mbona. Ndega Tracy, mbereza tubanze dutekereze ikintu cyo gukora. Ese nk'ubwo ibyo uvuga bibaye ari byo? Abo bantu wabatunguka gute imbere? Nabatunguka gute imbere? Ntasanganye. Ndeco, nabasobanye. Tracy, kuki ushaka kungerageza? Wambabariye ukareka kungerageza ukava hano kuko nari mbonye ugiye wambabariye koko.